Ni ku gicamunsi cyo kuri wa gatatu y'ibitaro bya Kibagabaga byafatwaga n'inkongi y'umuriro biherereye mu karere ka Gasabo. Bamwe mu barwayi bari bari muri ibi bitaro bakaba basobanura uko inkongi yatangiye. Nari ndi hano muri gahunda ijyanye no kwivuza. Tubona abantu bararirutse, nanjye nirukanga naho bari baganaga. Mu by'ukuri nagiye nsanga hari insinga nini cyane zari ziturutse mu butaka n'ahandi hari transfo ziri guturika cyane. Noneho bamwe bagerageza kuzana kizimyamwoto barazimya ntibyakunda. Noneho umuriro ugeza urazamuka ufata hejuru, ibirahuri bitangira guturika ndetse na parafo nayo itangira kumanuka. Ariko mbere yaho bitaraka cyane nibwo abarimo basohotse birukanka batangira gukuramo ibikoresho byarimo. Bamwe abafite imbaraga turabafasha. Mu by'ukuri bitangira byaturikaga umuriro waka, nyuma yaho nibwo byafatiye mu nzu mindani. Nkanjye uko nabyakiriye gusa nyine twahise tugira ubwoba ko nk'abantu bari mu bitaro bashobora kubura uburyo bavamo, cyane ko hari indembe hano mu bitaro bya Kibagabaga. Nabonye ari ikibazo kitoroshye kandi ariho hari habitse ibyakagiriye mu mara abantu bose bari hano. Byari biteye ubwoba cyane cyane ko n'ababyeyi bari baje kwivuriza ahangaha cyangwa se abandi barwayi muri rusange, bya ngombwa ko bava mu byo barimo baza kureba ibibaye. Byari bikabije cyane, bwinshi cyane, twari dufite ubwoba burenze. Twibazaga ko bamwe tutari gukorerwa operasiyo bitewe n'uko muri laboratwari hahiye. Amakuru y'iyi nkongi kandi akaba yashimangiwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera. Nibyo, hari inkongi y'umuriro yabaye mu bitaro bya Kibagabaga itwika ahantu hari icyo bita savarumu, itwika n'ibiro bya laboratwari ndetse n'ahantu babika amakuru. Icyayiteye rero kirimo kugira ngo hakorwe iperereza barebe neza icyabiteye. Ni mu gihe ubwo twari turi kuri ibi bitaro bya Kibagabaga turimo turatunganya inkuru, twashatse kuvugisha umuyobozi w'ibi bitaro atubwira ko ntacyo yavugana n'itangazamakuru mu magambo yagira ati: ingano y'ibyaba byangijwe n'inkongi y'umuriro ubwo twakubuka ganga ya leta yamenyekana, ndetse n'icyateye inkongi y'umuriro cyari kitari cyamenyekana. Ikibazo mfite njyewe, nturanye n'umugabo witwa Bizimana yagurishije n'umuyobozi w'umudugudu witwa Mukanyandwe Beatrice ikibanza. Ubwo Mukanyandwe amaze kuhubaka akajya akorogoshora mu kwanjye, agashaka gutengura umugunguzi wari mu kwanjye hejuru, agashaka kurengura uruvivi. Ndamuhagarika yanga guhagarara. Inzu yari igeze hagati arimo arayubaka atangiye kuharima, ndamuhagarika arahagarara. Amaze kuyuzuza arangije arongera arahacukura arimo ashaka itaka ryo guteza igishahuro. Nanjye njya kuregera umuyobozi w'isibo n'abaturage bahazi bose turahamagara baraza. Abaturage baje bemeza uburyo uwo muyenzi ari urubibi, Bizimana atajya arenga urwo rubibi. Bamubajije ngo mbese Bizima, ngo iki gishinga kiri ku mugunguzi ni nde wakirunze? Aravuga ati n'uyu mugabo niyo nsenga, ari we mugabo wanjye. Bati se none yagiye kukirunda mu kwawe ntiwajya no kumurega? Ati imyaka amaze ahinga kuki utigeze umurega? Nuko Bizimana arangije aravuga ngo nase batari bamutekesha ngo we yarariho. Abantu birabayobera, nuko ubwo ngubwo abantu bagezeho baritahira. Njye ndagenda mbwira umuyobozi w'isibo njye mu rupapuro nigire ku kagari. Kuri ubu bimeze gute noneho muri rusange? Ubu ngubu ukuntu bimeze, guhera ku itariki 28 z'ukwa gatandatu nibwo Gitifu yari yaraje kudukiza biranga. Arangije aritahira, nta runyandiko yigeze akora. Wakagari ka Ntunga mu Gitifu muto ko nta mukuru wari uhari. Ubu mukuru wamuzanye muri iyi minsi, we nta iki kibazo akizi. Ubwo nibwo kuri 28 z'ukwa gatandatu mu gitondo ku saa moya n'igice, umugabo we yaraje aje kuharima afite ipiki, arangije n'umugore we ahita aza afite rasoro. Hari n'umukozi witwa Gasankara yaje kubakorera. Njye ndangije magara kuri uwo mugunda ndabwira nti aha hantu ko muzi ko hari mu rubanza muje kuharimira iki? Mwaretse ikibazo kikazabanza kikazakemuka.
umugore aravuga ngo igera umugabo ipica irambeka hasi umugore ahita afata rasoro ankubita mu kuguru arakubita mu mugunguzi hejuru niho narimagaze ateye ubwa gatatu nibwo yahitaga kubita mu kuguru kwanjye ndanyuje mvuze induru nabaza abantu bari bagiye kuvoma ko ari mu muhanda hafi y'umugezi harangije ndabatumaho ni mugende mubwire umuyobozi w'isibo kuko wa umuyobozi w'umudugudu anera soro mu kuguru icyambabaje nuko nasubiye mu rugo ncumbagira nicaye mu rugo umuyobozi w'isibo nkaho yaje aho ndi ngandebe yarangije yigiraho bari barangije baragenda ubwo umugabo wanjye mutumaho baraje bancakira moto njya kwa muganga akimara kugukubita noneho icyo gihe nahise ngenda njya kuri RIB urabona mu ino foto moto yari intwaye injyanye kuri RIB naragiye ngeze kuri RIB mbibwira umushinjacyaha arambwira ati wowe jya kwa muganga kuko nitumufunga ntago azakuvuza naragiye njya kwa muganga ngaruka kuri RIB umushinjacyaha aramfotora arangije arambwira ati ejo uzajya kwa muganga Kacyiru nagiyeyo mvuyeyo bwari buke ari kuwa gatatu yamuhamagaje nanjye ndongeranega moto nsubirayo ngezeyo ntiyitaba arangije ndamubwira nise arambwira ngo taha ngo nzamukurikirana nise abandi ko bakora amakosa mukabakurikirana kuki utajya kumuzana cyangwa ngo unamutume n'abanyerondo bamuzane ngiye nkeka yuko nkorera ibi byose yitwaje ko ari umuyobozi kuko ubuyobozi niyo ajya kutubwira atubwira ngo atorwa n'akagari ntatorwa n'umudugudu ngo ntago tuzi uburyo bamushyiraho ngenda asaba kurenganurwa bijyanye n'ubutaka bwanjye nkabihabwamo uburenganzira kandi akareka gukomeza kuntoteza kuko na gitifu umurenge naramutakambiye nagiye icyamumarira gitifu umurenge naramubwiye yarangije arambwa ngo ngucire umugani ngwinga umuntu ashaka inshuti n'agashaka umuturanyi gitifu umurenge niwe wabimbwiye njyanye abagabo banjye bari yantumye nk'uko yari yavuze ngo muzane abagabo bazi iby'ubwo butaka abagabo mbajyanye umushinjacyaha arabanga arangije baramubwira ngo ngaho duhe nomero ya dosiye ngo ni ukuri ngo n'abo yazanye barahagije ngo kuko batigeze bakana ko atakubise rasoro ngo genda ngo muzaga ngo nomero ya dosiye nzayibohereza muri telefone bwamviremo ubumuga ubumbayeho nabi njye n'umuryango wanjye njye nabagaho nishakishiriza nkahinga nkarangura ibintu nkacuruza nkajyana ku masoko bakandangura none kugeza ubu kuva yo nkubita rasoro nta kintu nimarira n'abana banjye babayeho nabi ni umugabo udushakira ibyo kurya twenyine gusa njye nta kintu nkora n'ubu ngubu ngenda ncumbagira ntago meze neza mu mubiri hari ku isaha y'isatatu z'igitondo mu mugezi wa Nyabugogo mu murenge wa Kanya nibwo mu kagari Kanzove hagaragaragamo umurambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 30 ibi bikaba byaje gutungura bamwe mu baturiye uyu mugezi bavuga ko batunguwe no kubona uyu murambo njyewe ntuye hano mu mudugudu wa Nyabugogo ubwo bahamagaraga mudugudu wa Nyabugogo kwa ko nanjye ntuye hafi ye kwa ko nari mare kwa no mu turaje hano mu Nzove baduhaye amakuru ko yabonye umurambo ubwo twamanutse nyine twageze hano saa tatu ndi ibinota nyine mudugudu ahamagara nyine urabona ko inzego z'ubuyobozi zahageze gusa bigeze saa sita nyine umurambo batarawukoramo sinzi ikibazo cy'ikintu byagenze kuko ikigaragaramo kuko aryamye yubitse inda umutwe ntabwo ugaragara haragaragara igihimba cyo hejuru gutya ku mugongo keretse nyine nk'ubuyobozi nyine ababishinzwe nibo babikora kuko barahagera baragenda bafata abantu nyine bari aho ngaho ngo bajyemo bamukuremo bakabyanga ngo ntabwo bajyamo bamukuremo nta mafaranga babahaye baravuga ati ntabwo umuntu yajya gukora mu murambo ngo avemo nabone n'isabune yo gukaraba nyine ni ikibazo nyine banza kumukuramo twebwe nyine twebwe biba byatubabaje inzego z'umutekano nibwo zicyajyanye ariko uko ziri kuza bari kuza nta muntu n'aba bandi bakoramo imirambo nabo bari kuzana bari gutegereza ko ari abaturage nyine babakuramo amaherezo araza kuba yahinduka muri rusange natwe ubona ibyo dutegereje kureba ukuntu biri bugende natwe si turamenya ngo ni inde kubera ko umuntu aragaramye mu mazi umubiri tukeka ko yaba yashatse kwambuka hariya cyangwa yaturutse mu bice bya Nyarugenge ruguru turutse kuzamura aho Nyabugogo iherereye iturutse bikaba byaje kurangira bamwe mu nzego z'ubuyobozi bari baje basabye rumwe mu rubyiruko rwari rwahuriye kuba rwajya muri aya mazi rugakuramo uyu murambo gusa uru rubyiruko rukaba rwaje kubera ibamba b'abayobozi aho babasabaga kuba babishyura kugira ngo bashobore kuba bajya gukuramo uyu murambo nk'uko babyivugiraga ntabwo twakuramo umuntu batatwishyura
dore n'aba bagenzi banje nabo niyo wababaza isabune irakenerwa ibintu byose bari kubabwira ngo kinima ni bari kubabwira ngo mumukuremo abayobozi nzego z'umutekano police ziri kugira ati tumukuremo ngo nyine ngo tube dukoze ngo igitwari ngo igikorwa cy'ubutwari ngo tube dutabaye kandi nawe nawe uri umuntu nyine nawe urabizi ubwo ari wowe wakora iki dore n'uyu urabona ni umusaza mukuru nasabona urumva ni ibintu byumvikana ntabwo twamukuramo kuko nango havamo hano twari dufite akandi kazi turimo baratubwira ati tuze dutabare na ba boss bacu natwe ubu dukorera nitwagira ngo tubabwire ngo twagiye gutabara nuko muri mu mwihorere turamwihorera ikintu birakorwa biraterwa nabo kuko nabo niba hagaciro kiremwa muntu baravuga ati aba bantu bafite ikibazo kihe kugira ngo ibintu bikemuke kandi urabona ni nyine n'ubuyobozi bw'inzego zibanze na polisi bagomba gukoresha ukuri nabo bagafata imyanzuro ishoboka murambuka vamo inzego z'ubuyobozi twebye icyo turi kubasaba ni isabune turakaraba turangije kukuramo nta kindi kuko ni ubutabazi ni mugenzi wacu ari igihe twanamukura mugasanga wenda ari murumuna wanjye waje ariko kubera yuko n'umuntu yavuye no gutabara bamuha amazi agakaraba nta kindi nyine ni uko gera ucya bakadushakira y'agasabune turawukuramo tugakaraba ahubwo nk'ubuyobozi turaba muradufasha iki nyuma yo kumukuramo wari uwahagamye hariya ndabuzi suhuze twawukuyemo twe na ba kazungu kazungu n'ubu ntiyagize umujinya ariko n'ubundi nta kintu n'amafaranga mwamukuye n'amafaranga uyu ahubwo amafaranga bamukuyemo nayo barayamwatse barayabara ibihumbi 2200 barayajyana kuki batavuze ati babantu reka tuyabahe bayarye n'ubundi bayakoreye abantu bakoreye bakoze bikaba byaje gufata amasaha agera muri 4 kugira ngo uyu murambo ushobore kuba wakurwa muri aya mazi aba basore uko bari 6 bakaba bagiye amafaranga agera ku 5000 bakaba bayahawe n'umwe mu bari bari mu modoka y'urwego rw'ubugenzacyaha RIB gusa ubwo twateguraga inkuru y'imyirondoro y'inyakwigendera yari itari yamenyekana dore ko twagerageje kuvugisha urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda ariko ntibyadushobokera.